ziko namurambaga turi kurya ibijumba bene data nari ibijumba byinshi narabihinze ndanabirya. Iyo Imana ivuze ngo ndaguhindura amateka, Imana iguhindurira amateka niba ari ibijumba byinshi gabanya mbese ujya urya n'ibirayi. Ubu ndashimira Yesu rero kuko ngewe maze imyaka 5 ntaragura ibijumba ko ibijumba byaranjengereje n'ubu rero nkibonye mu isoko ndeba ku ruhande ndivuga ngo Mana imyaka nabiri imyaka hafi nka 40 ningahe nari ibijumba kabisa muri iki gihe nzasaze neza byo kurya ibijumba ahubwo nzajya ndya ibirayi njya n'akanyama nuko Imana yabigenje. Yesu ashimwe. Nitwa MOISE, ndi umugabo ndakijijwe kandi umugabo ujya mu gihugu cyo mu ijuru. Ndagira ngo mbaye kubuhamya bw'itangaza Imana igenda ikora, uburyo Imana ivana umuntu ku bijumba ikamushyira ku ifiriti y'ibirayi. Yesu abwe icyubahiro. Nge navukiye mu karere ka Rusizi n'iwacu mu rugo, niho nakuriye, niho nabatirijwe. Iri toro ryacu rya Pentecote maze imyaka 42. Ngewe imyaka mfite ni 56 kandi navutse turi abana benshi ariko mu muryango w'iwacu ninjye usigaye njye nyine. Ubu mumbona singira data wacu, imiryango yose ndakomokaho ntayo ngira kandi gikomeye nuko nta n'umwana ngira. Ariko ndashimira Yesu ko muri Kristo Yesu hari abahungu hari n'abakobwa hari n'imiryango. Nakijwe mfite imyaka 13 muri 79 mubwo buryo nagize ubuzima bwo kuba nsenga ariko dukemye cyane. Angaha hatambutse habaga abantu bitwa abahanya, abatindi, abakene, abakungu n'abakire. Iwacu twari abahanya twaryaga amavuta rimwe mu mwaka. Ariko ndashimira Yesu ko ubu ngubu sigaye turya amavuta buri munsi, mbese tukayasimburana tugashyiraho ubuto tugashyiraho mbese na za Elayo kubera Imana. Mbishimiye Imana. Imana ivana umuntu ku cyavu ikamukiza n'abakomeye. Namurabona hano nicaye n'ahantu heza harasobanutse ni ukubera Imana. Mubwo buryo nakuze nkunze mu gusenga kandi nkaba kure y'icyaha nginda n'icyaha. Mubwo buryo nabayeho mu buzima bukakaye, ntagira inkweto, ntagira ipantaro, ntagira kibazo by'umuntu ashobora kwambara costume. Ariko ndashimira Yesu utanga amakostimu, ubu mfite izirenze 2. Imana yabwe icyubahiro. Mubwo buryo nageze mu myaka igeze muri 20 nibaza ubuzima bwo bukakaye bukomeye, nibaza ngo ese amarena nzaba yahe. Ako ukugenda nsenga Imana ikamubwira ngo ndi kumwe nawe, nzakuzamura, uzamenyekana hafi ndetse na kure. Nkibaza aho bizanyura. Ako ndashimira Yesu umwami wacu icyo yavuze ijambo ryawe arikurikirana muvire ngo amen. Mubwo buryo byageze muri 90 ngira ibibazo bikomeye by'ubukene, kugeza ubwo nafashe gahunda nawe twasenganaga bari abasore bageze kuri 2, ariko umwe tujya inama tereka dusenge Imana ahari yenda tuyoboze inzira idutunganiye. Ndibuka twabonye amafaranga make tuyashaka itike tujya mu ishyamba mu Nyungwe, dufite intego yo kujya kwibabarira ngo Imana turakubabariye byacu byarakunaniye. Aho twaragira umubabaro mwinshi cyane muri iryo shyamba mu Nyungwe, inzoka yaje ituryama hejuru irasinzira iragona, haza inyamaswa zitandukanye nazo zituzaho. Ntacyo zadutwaye ko Imana arizi ko mu isankingi z'abandi gukorera Imana we buno buryo. Nyuma byaje kurangira inzoka ntabwo zaturiye, ahubwo twaje kujya ahantu ubita mu Ibanda, niriya muri za Nyamasheke. Hari umukecuru wadubwiye amagambo meza Imana imubwiye ati nimumure muzabaho kandi muzabaho mu buryo butandukanye. Ndibuka yabwiye mugenzi twasenganye ati wowe Uwiteka aguhaye ibintu byose bizakunezeza byose uzayibona, ariko nyuma y'amatwi azacuringerere. Umuhanuzi ngewe ngeze arambwira ati umva rero mwana wanjye MOISE ni ati wowe uzatungwa n'ubuntu bwanjye gusa. Ubundi buhanuzi ni 3. Hari mwana wanjye, bwoko bwanjye, mwana w'umuntu. Urebeye kureba yicano uri mu Buraya, uri muri Afrika cyangwa muri Afrika y'Epfo, reba ubuhanuzi ufite ari ubuhe. Ese uri umwana w'Imana, uri umwana w'umuntu cyangwa ubwoko bw'Imana? Aho ngaho washyira akadomo uze kwibaza. Nuko twaje kuva aho rero uwo mwene data wo nguwo yaje kugira umugisha abona amafaranga menshi arayabona. Ngewe twari inshuti kuvugana byarangiriye aho ngaho, abana n'abandi bakire, ariko nge mbara n'Imana kugeza ubwo naje kubaho mu buzima bukakaye bugoye, ariko Imana iragabura. Iyi Mana iragabura.
muri 1992 nubwo nagize umugisha wundi nza kugikabira kwa Mariamu muri Kongo, amafaranga nyabonye y'itike ngeze kwa Mariamu, nibwo nabonye ibintu bikomeye cyane bitangaza. Nasanze umubyeyi ubaho atarya, atanywa, adakaraba, mbese afite ubundi ubuzima bukomeye, ari umuhanuzi ahanura ibintu, akubwira ibintu bizakubaho, akubwira ibintu byakubayeho. Mbese 92 nabayeyo, namaze y'amezi 2 nza gutaha, nongeye gusubira mu 93 nagwavuga ibintu bikomeye kuri ngewe ko bizansohoraho. Ndashima Imana kuko ibyo yagiye ambwira byose, inama yangiriye, ijambo yagiye ambwira, uburyo bizagera byose, ndashimira Imana kuko ikurikirana ijambo ryayo yivugiye, imuvira ngo amen arata. Yesu nashimwe. Bene data munkurikiye rero, ndashima Yesu mubwo buryo. Muri 1995 nyuma ya jenoside yabaye ngombwa ko Imana yereza marayika wayo kuzanira ubutumwa ati igirageze rero ko uba ku rugo. Cyo gihe nabwiye marayika turi tubona mbona nkubone ati ngewe rero ntabwo nzashaka umugore. Impamvu ndashaka umugore ni ingiyi. Impamvu ya mbere, numvaga umugore uzambaza umunyu, amavuta, enda n'ibindi byangwa bindi bizangora kuko twari abakene cyane. Ugasanga umugore mugiye guhinga, mwagera mu murima, mwataha ati mutware nta sabuni hari, nta munyu, nta mavuta, kandi kofi yawe arayizi. Ni impamvu ya mbere. Iya kabiri, nkumva ngewe nzapfa ndi umusore, nkajya mu ijuru ndi umusore nkuko Yesu yagiye mu ijuru, numvaga ariko nazajya mu ijuru. Ariko marayika yaje kunganiriza Tereviziyo, icyo Imana ishaka nuko uzaba umugabo kuko ari ibindi bintu uzakora nyuma y'ahangaha. Naje kubyemera rero ko nzaba umugabo, ariko nta mafaranga ngira. Nyuma naje kujya gusenga, mbaza Yesu uko bizagenda. Yesu arambwira ati mukobwa musengana ngo niwo muzabakana urugo. Aramumbwira, ndamumenya, ndamubona, ariko icyo gihe rwose twari abakene, kubona amafaranga 100 byari ikibazo. Ndibuka ari umunsi umwe ko tuvuye gusenga na groupe twasenganaga n'uwo mukobwa yari arimo. Icyo gihe nari mfite inote y'100 Nyiraneza Yesu Rubaduka. Icyo gihe turi iwacu nzi ko namurambaga turi kurya ibijumba. Bene data nari ibijumba byinshi, narabihinze ndanabirya. Imana ivuze ngo ndaguhindura amateka, Imana iguhindurira amateka niba ari ibijumba byinshi, gabanya mbese ujya n'ibirayi. Ubu ndashimira Yesu rero kuko ngewe maze imyaka 5 ntaragura ibijumba ko ibijumba byaranjengereje. N'ubu rero nkibonye mu isoko ndeba ku ruhande ndivuga ngo Mana, imyaka nabiri, imyaka hafi nka 40 n'ingahe nari ibijumba kabisa. Muri iki gihe nzasaze neza byo kurya ibijumba, ahubwo nzajya ndya ibirayi, njya n'akanyama. Nuko Imana yabigenje. Amin. Mubwo buryo rero bene data munkurikiye, ndi umugabo ufite ibitekerezo bizima kandi ndanakora, ndanasenga. Icyo gihe umukobwa namurambagije rero ati Imana rero shaka tuzabakana urugo. Yaje kubyemera, ariko abyimengira ubwoba bwinshi. Mfata ya note y'100 ndayimwereka ati amafaranga mfite imbere n'inyuma ni note y'100 ngiyi. Arambaza ngo se gusaba nayahe ntinira 100, none se uzakwa ntinira 100 atafite umugore, afite umugabo ufite amafaranga 100 ngo yazamukwera. Naje gutandukana barataha ngira mu rugo. Mubwo buryo rero njya gusenga, mbaza Yesu ndi mu ishyamba wita mu Kajagamba. Abantu bacu Rusizi bazabona icano, murahazi mu Kajagamba aho ngaho hari amazi akonje wo mu kujya mu bigutu. Nagiye mu ndasenga mbaza Yesu ni mwami Yesu, mu byukuri ubaye nkanje nkaba nkawe wakwa inote y'100. Aho navanye isomo rivuga ngo Imana Yesu wacu yanga suzuguro. Mubwo buryo marayika yaje kuza muri iryo joro, aransanga muri iryo shyamba ndi gusenga. Arambwira ati rero ntugire ubwoba, amafaranga uzakurira mukobwa ari muri Ethiopia. Mbaza marayika ati se muri Ethiopia nzagezwa n'iki, nzabirwa n'iki? Ati mu buhanga bw'Imana Abanyethiopia bazaza, kandi Abanyethiopia nibo bazakubera bazaguha inkwano. Ndetse Abanyethiopia bitwa bande? Ati umwe yitwa Salomoni, yitwa Teklayi, kandi n'Abisilamu. Nibaza ibyo bintu, mbaza marayika tuvugana imbona nkubone, ese nzavuga ikihe kirimi? Ati kinzanye nje ukwigisha ururimi bavuga mu gihugu cy'iwabo kitwa Amarinya. Ndi ngaho rero nganiriza, marayika aranganiriza ati rero ngiye kujya mvuga usubiremo kugira ngo umenye neza ururimi uzavuga n'abo bantu Imana izaba yakuzaniye. Aratangira Gwadenya, ngasubiramo Gwadenya, ndenane, chigilale, yelemu, dabo, tinish, tilike, buzu, makina, bet, konjo,
watati. Yesu nashimwe. Iyo igihe cyawe kigeze rero iby'Imana yateguye kuri wowe biza bigushakisha, si wowe ubishaka. Naje kuva rero muri amasengesho, ngeze mu rugo umunsi umwe rero njya ku muhanda asanga abantu bavuye muri Ethiopia baje muri bazangabo z'umutekano z'abaminwari. Ngeze ku muhanda kuko narara mbimenye ururimi bakavuga ibintu nkabyumva, baza kumpamagara ngo Gwadenya ndisinti ndenane ndeno Chiglale ngutyo. Mugo buryo rero yavuze Gwadenya inshuti yanjye, ndenane amakuru, ndeno ni meza, Chiglale ufite ikihe kibazo, ale kirahari, yelemu ntacyo, ngo nango ngwino, ngo chati watati double buzubuzu bica, ngo hano rero ngo ari icyayi wa chati watati double kuvuga ngo n'umugati, ngo reka dusangire tubare kuganira. Ubwo rero barahamagaye nganira nabo, turasangira turasabana. Byaje kurangira bajya kubereka mu mujyi wacu wa Kamembe uko bagira bagura mbasemurira. Mbese muri make rero nabaye umusemuzi ariko Imana yanyigishije. Ndashimira Yesu umwami wacu wigisha kandi akaha n'umuntu ubumenyi n'ubwenge. Byaje gukomera tuvuye mu mujyi Kamembe, bafite envelope barayimpereza ati ngaho rero jya mu rugo ujye kureba. Nageze mu rugo mpfunduye sanga harimo amafaranga menshi muri ya envelope, amwe 1,100 by'amanyarwanda. Cyari ikintu gikomeye cy'igitangaza, mbona Imana irantangaje. Mubwo buryo rero nubwo natwe nitegura umukwana mutumaho rero nuko nakoye ndasaba ndakwa ndarangiza. Mubwo buryo rero nitegura uko nk'abandi basore. Byaje kurangira ubukwe bwaje kubaho, abantu bari ugitegura, haza abantu benshi batandukanye. Nuko nashingiwe. Uwo munsi nashingiwe nibwo navuze mu rurimi rushya. Nashingiye mu gihe kibi gikomeye, ariko uwo munsi nashingiwe ndi muri tribune mu gisharagati, nibwo haje abantu bavuye Butare n'ahandi hose ngiye mvuga ubutumwa. Bataye kumpa amakado mpita ko nsa nk'ugenda njya mwiyerekwa, mbona iwacu mu ijuru, mbona uburyo Imana izatwakira, mbona Yesu uburyo azatwakira, mbona abamarayika, mpita ko njya mu gihe herekwa. Navuyemo rero ndi kuvuga ururimi rushya. Bene data mundeba basore na muri imbere yanyu n'abakobwa, mabwe byiza byaneje mu buzima bwanjye rero kuba warongoye umunsi ukozera umwuka wera biranezeza. Kandi Imana ikaguha umugore mwiza ugukunda nawe ukunda kandi ugufitiye urukundo. Byaje kurangira tubana madamu umwaka wa mbere, umwaka wa kabiri, bigira imyaka 5 nta bana turabona. Kusinga Imana twabaye Imana ngo Mana kwa dukora ibitanga twayibona, abana bariye ubuntu bwanjye barabahagije. Naje gukomera mu gakiza, mudamu turakomerana turihanganishanya, ndamuganiriza nawe kanganiriza, nkamukomeza nakankomeza. Uruye tuza kurukomeza, turagenda dusenga Imana, tuguvuga ubutumwa bwiza. Iby'ikabera nabibayemo n'amakuru maremare by'ikabera. Naje ku Imana ikisha kunkoresha ibitangaza. Ari ubuhamya bwinshi mfite iwacu Cyangugu no hanze n'ahandi hose. MOISE baramuzi uyu nguyu, ngiro nsanga bamuzi banshi baranzi. Twasengeye kuri Murya, twasengeye kuri Mashyuza mu Bugarama. Arabana Imana igiye ntuma ngo nimbasengere batarabyara, nkabasengera bakabyara. Na bugingo n'ubu ngubu uwo muntu ndacyawukora. Imana kunyeretse neza, ufite ikibazo cyo kutabyara, Imana kakunumaho. Nukuri icyo nzi neza yuko mfite ibihamya byinshi n'abantu benshi nagiye nsengera bagiye babyara. Nabaza Imana ngo se Mana wampaye urubyaro, ngo ubuntu bwanjye buraguhagije. Mubwo buntu bw'Imana rero nabanye nabwo iwacu Cyangugu, namaze kugubwa neza, maze kumera neza, mfite inzu yanjye irimo umuriro. Inzu yacu mu cyaro yongiyo, mu cyaro rero kubamo umuntu afite televiziyo, afite n'igare n'iradiyo, mbese ndari imaze gukira. Maze kugira muri ibyo bintu rero bimeze gutyo, Imana ivugana nanjye iti ngo MOISE wimuke, arahane ngiye kujyana, uzomoka ishyamba rya Nyungwe, ugende wambuke Nyabarongo, aho nza gutuza uzahamenya ugeze aho nshaka uzagera. Icyo gihe Imana yarambwiye ngo ndakwimuye kandi nkwimanye n'ibintu bitatu ukunda. Ukunda umukeka wo gusengeraho, ukunda igare na televiziyo. Ibyo nabikwemereye uzabyimukane, ariko nayo ikindi kintu uzimukana nacyo, ibyo nibyo nemera ko uzabyimukana, kandi aho nzagutuza uzihangane magaye gatoya kandi nzaguha gakondo. Mubwo buryo rero naje kumvira Imana, ndimuka, tumaze imyaka 10 ntabana, ariko nimutse Imana irampaye abana mu buryo bw'agakiza. Hari umwana Imana anyere mu rusengero witwa my friend, n'ubu ariho, ni umuprofeseri, uwo n'umuhungu wanjye. Mfite umukobwa witwa Francina, naho n'uwo nashingiye, abona ko Imana yagiye impereza.
mu ncamake rero nyuma yo kubabazwa, nyuma yo kubura urubyaro, Imana yampaye urubyaro ruva muri Kristo Yesu. Yesu nashimwe. Ubwo naje kwimukira aho bita Nyakariro irugende, iyo ugeze ikabuga no kumanuka gatoya ukajya aho bita mu Gahoromani ukamuka irugende y'itaka. Aho ngaho mpamaze imyaka 5. Iyo myaka 5 rero nabanye n'Imana aho ngaho, hamwe no kumvira Imana. Twagiye dusenga Imana, dusengera abantu, abarwayi bagakira, twasengeye abantu batandukanye. Ndibuka ari umunsi umwe Imana akora igitangaza gikomeye kuri njyewe, nimbivuga abantu barabyumva neza. Nagiye gusengera bita ku Gitaraga muri paroisse ya Muyumbu. Umunsi umwe rero ndi kuva kubwirizayo, nageze bita kwa Paki, nimo nta nimugoroba ngira nafashwe nanezerewe, nabonye inuma izimpagara ku rutugu. Iyo numa numva ngati ngo inuma ijyane mu rugo. Iyo numa rero yaje kugumana nanjye tubana nayo. Tufite abahamya byinshi biyo numa baje bayibona. Ni inuma yo mu gihuru, nabanye nayo imyaka 2. Nagiye mvuga ubutumwa ahantu hatandukanye, abantu bakayinuma nkayijyana, nayo yamagakanyitaba. Mbese yari nk'umwana mu rugo. Iyo numa yaranezaga cyane. Iyo numa yambereye ikintu gikomeye, kandi Imana ivuga nanjye ngo iyo numa ndayiguhaye, izakugaburira, izagutunga. Mbese navuze ubutumwa n'iyo numa nyijyana mu maparosse atandukanye, ngaho za Kanombe, ngaho Rusizi, ngaho Ibutare, ngaho ahantu hatandukanye nagiye njyana n'iyo numa. Kandi mbese byabaye igitangaza, n'ubugingo n'umwe amateka y'iyo numa aracyavugwa. Iyo numa yaranyambitse, kuko abantu bibaza ngo uburyo umuntu ashobora kubana n'inuma yo mu gihuru mu nzu. Kandi mu mateka y'inuma rero, inuma ntigira amahugu. Inuma iyo yapfakaye nta mugore izana. Mbese igira amateka yayo, nzabivuga ikindi gihe. Ndashimira Imana Data wa twese ivana umuntu ahantu mu cyavu ikamusiza n'abakomeye. Mubwo buryo navuze ubutumwa ndetse hafi na kure, dusengera abantu. Ubunge MOISE mubona singira ishyari, nta n'umujinya ngira. Nimba dusenga Imana ikagusubiza, numva binejeje cyane, kuko nzi ko niba none Imana yigushubije rero, nimba uri ku murongo ubwo wovuyeho ningikurikiyeho. Imana nzagutuza. Ari umugabo witwa Karemera Cyprien, atuye ku Ivi. Ni cyane cyane Imana yamuhuje nawe, ambera umugabo mwiza n'umuryango we barankunda. Ndibuka ari umunsi umwe bavuze bampamagati ngo MOISE mukozi w'Imana ngo twagukunze, tubona twagutuza, nubwo wampaye ikibanza cy'ubuntu. Biragoye mu iki gihugu cy'u Rwanda, hano za Rwamagana cyane Kaboga kuguha ikibanza cy'ubuntu. Ikibanza bagiye barakinyereka, bampa na fotokopi y'icyangombwa, jyana na madame ati ngaho rero Imana izacu izindi nzira ikubakira. Narishimye mbita ko niba ko ari Imana yanzamuye, ubwo Imana yanzamuye rero imbaye n'ikimenyetso. Nakomeje gusenga Imana bugingo n'ubu ngura cyasenga Imana. Ndibuka uyu mwaka wa 2020 nabo kindi gitangaza gikomeye, nubwo Imana yarambwiye ati ngo mbere ya 2020 mu kwezi kwa 12 tusengera uyu mwaka, Imana avugana nanjye ngo MOISE ngwi nti warankoreye kandi warihanganye. Icyo nagiye ngutegesha byose wagiye ubyihanganira, ibigeragezo byagiye kubaho urabyihanganira. Ndagira ngo uyu mwaka ugiye kuza 2020 bamwe n'umwaka ukomeye, n'umwaka w'amakuba, ariko nje kuzakunezeza. Numvaga rero kuneza kwanjye rero ariko Imana yampa urubyaro. Numva kuneza kwanjye ko Imana yampa urubyaro, ariko byaje kurangira Imana irakunda ati kandi ngo ubugiye kumenyekana ku isi. Ari amatereviziyo, amacana yo gushaka, kandi bagushaka ntuzabyange ko aricyo nshaka kuzakora. Ashaka koko amakuru yawe amenyekana hanze hafi ndetse na kure, kuko hari abantu benshi barushye basenye ngo bitewe no kutabyara. Ujye ubabamye ko ndi Imana itanga urubyaro nka Rw'Imana. Imana ibishatse ku rubyaro yashaka kari guhereza, kandi ifite abana hirya no hino. Ubu ndashimira Imana ko mu myaka maze 26 ubu ngubu igengezemo rero bene data mumbona nabonyirizwa n'abana, ko mfite abana bari muri Amerika, ari bari mu Bufaransa, namwe mundeba muri abana banje, ni umutungo wanjye. Imana yabwicyubahira. Vuba rero nubwo Imana akoresha ibitangaza, amacano yaransuye, Zawisha yaransuye, n'abandi bambuza n'abandi bantu, nuko nkomeze gusenga Imana nabugingo n'ubu ndacyabikomeje. Nubwo Imana yakoresheje abantu baraza bubaka cya kibanza, ubu mfite inzu nziza rwose imeze neza. Ndumva iyi ngiyi mubona mu minsi izaza no kuyonzanya izaba imeze, kuko ubu ngubu irasakaye, iteye igipande imbere, ni inzu rwose imishije, ifite amabati meza ya gisirimu. Mbese Imana yarakoze kumvana Rusizi kanzana inanga hafi y'Kigali. Mbese ni hafi y'umurwa, n'undi ndire kuzabona Imana yanjyana mu ijuru,
icyo ndabyiteze kandi azi neza ko n'ibyo yavuzaganye na kera izabisohoza rwose. Ndashimira Imana yakoresheje mwene data Cyprien kumba ikibanza. Ndashimira Imana bene data duturanye hariya ku ivi, duturanye hariya urugende, bampaye ibitekerezo, bampaye inama. Ndashimira Imana yashyize iyi TV hano ngo impuze n'umupastor ngo tuganire. Bene data mumenye ko iyi Mana dusenga iyo cyaho cyageze biza bigushakaho ntago bishaka. Isa yageze rero baza bagushakaho ntago wowe ubishaka. Ndashimira Imana ko sigaye nambara ipantaro nziza, nakote keza, nkambara urukweto rwiza, nkarya agafiriti, nkarya akanyama mu izina rya Yesu ikoresheje abantu bayo. Ubu ndashima Imana ko ukomeze ko mpagaze none ngaha. Hari umwana mfite umukobwa Imana yanyihereye ku buryo twananabyandikiranye turanasinya. Ubu ngubu ari mu gihugu cyo muri Amerika, nguri papa n'umwaka utangwa ngo azaza kugira ngo dukorane amasezerano ngo n'umuryango we ubimenye. Ndetse vubanga umuryango we waraje uza mu rugo ati rwose umukobwa wacu turamuguhaye n'uwawe. Muri make ntabwo ngifite agahinda kuko nta mwana nkigira, Imana yampaye umuryango. Ndashimira rero yampoje amarira kandi nuko nubwo none Yesu yisha akwije aziyerekana. Murakoze kuri ayo ngayo, amena. Siri mu ijuru ndagushimiye. Ari abantu bazabona yicano bafite umubabaro n'agahinda ko batabonye urubyaro, ariko urimo ntanga urubyaro. Uri Imana mu gihe cy'umuntu ibyo biramushakisha. Uri Imana itanga amazu, mwami Imana yacu, kandi aba bantu bose bazanyumva, abantu bose bazambona, abantu bazanyitegereza mwami, bazabera umugisha, nawe bazambera umugisha, kandi amahoro y'Imana utanga agiye mu mitima y'abantu. Nsabiye ingo zabuze amahoro uziye amahoro. Nsabiye mwami Yesu abasore babuze inkwano ubaye inkwano. Ndasara abakobwa bose babuze abafiance. Uri Imana irema kandi ubaye ingo nziza z'abanezeza, ubaye bagihanda. Urakoze kubyumvise nsinze ninginze byatse Imana, amena. Nimero ya telefone rero ni 0788 28 24 28. Murakoze, amena. Umukozi w'Imana arakoze ku buhamya bwiza duhaye, kandi akomeze guhabwa umugisha. N'abandi mwese mukomeje kudukurikirana kuri Urakenewe TV, tubabikiye byinshi muzakomeza kugenda byumva kandi mwumva bikubaka ubuzima bwanyu ndetse n'ejo hanyu heza. Kora subscribe, ukore like, ndetse ukore na share, ndetse utange na comment kubyo umaze kumva. Abadukeneye mwatwandikira ibyifuzo byanyu kuri comment, natwe twiteguye kubana namwe tukabashyigikira. Imana ibaho umugisha. Shalom shalom.